gaburira abandi buri munsi ijambo ry'Imana buri munsi kongeye turatomboye bana b'Imana kwa duhamagana Nyagasani hanga kuri buri munsi kugira ngo tugerere neza ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda. Ije kudukiza kuri wa gatanu w'icyumweru cya karindwi cya Pasika, tariki 17 Gicurasi 2024. Isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe wa 25, umurongo wa 13 kugeza ku 21. Muri iyo minsi, umwami Agiripa na Berenisa bagera Kayisariya baje gusura umutware Festo. Bahamaze igihe, Festo atekerereza umwami ibya Pawulo agira ati, hano hari umuntu Feligisi yasize mu buroko. Igihe nari Yerusalemu, abatware abahereza bitambo n'abakuru b'Abayahudi baramugenderera, bansaba ko yakwicwa. Mbasubiza ko atari akamenyero ku Banyaroma gucira umuntu rubanza, nawe uhingutse ngo amushinje, naho ngo abone umwanya wo kwiregura ngo yiyezeho icyaha. Ubwo rero baje hano, nanjye sinazarira, bukeye nicara mu rukiko mpamagaza uwo muntu. Abamuregaga baramukikiza, ariko ntibagira ikirego gikomeye na kimwe bahingutsa mu byo nakekaga, ahubwo bafite ibyo bapfa byerekeye idini yabo, ariko ku buryo bw'umwihariko bagapfa umuntu witwa Yesu wapfuye, nyamara Pawulo akaba yemeza ko ari muzima. Mbonye ko ntashobora gukemura ibyo bibazo byabo, mbaza Pawulo niba yemera kujya Yerusalemu ngo abe ariho acirirwa urubanza ku byo bamurega. Ariko Pawulo arajurira, ashaka ko urubanza rwarangizwa na nyir'icyubahiro. Ubwo nanjye ntegeka ko bamurinda kugeza igihe nzamwohereza kwa Kayisari. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 103. Uhora yashinze mu ijuru ijabiro rye. Mutima wanjye singize Uhoraho, nicyo ni cyose gisinze na gitagatifu. Mutima wanjye singize Uhoraho, kandi iyo bagirwa na kimwe mu byo yaguhaye. Uko ijuru ryisumbuye kure hejuru y'isi, niko impuhwe zisagirana abamutinya. Uko uburasirazuba butandukana n'uburengerazuba, niko adutandukanya n'ibicumuro byacu. Uhora yashinze mu ijuru ijabiro rye, maze ingoma ye ikagenga byose. Nimusingize Uhoraho, bamalayika be mwese, mwe ntwari z'indatwa, mwubahirize ijambo rye. Uhoraho yashinze mu ijuru ijabiro rye. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Yohani, umutwe wa 21, umurongo wa 15 kugeza ku 19. Muri icyo gihe bamaze kujya, Yesu abaza Simoni Petero ati, Simoni mwene Yohani, urankunda kurusha abangaba? Aramusubiza ati, yego nyagasani, uzi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati, ragira abana b'intama zanjye. Yesu ongera kumubaza ubwa kabiri ati, Simoni mwene Yohani, urankunda? Petero aramusubiza ati, yego nyagasani, uzi ko ngukunda. Yesu ati, ragira intama zanjye. Yongera kumubaza ubwa gatatu ati, Simoni mwene Yohani, urankunda? Petero ababazwa n'uko amubajije ubwa gatatu ati, urankunda? Nibwo amushubije ati, nyagasani, uzi byose, uzi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati, ragira intama zanjye. Ndakubwira ukuri koko, igihe ukiri umusore warikenyezaga kandi ukajya aho ushaka, ariko numara gusaza uzatega amaboko undagukenyeze kandi akujyane aho udashaka. Yavuze atyo ashaka kumuburira urupfu rumuteze ruzahesha Imana ikuzo. Amaze kuvuga atyo aramubwira ati, nkurikira. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Amaze kuvuga atyo aramubwira ati, nkurikira. Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Urugendo tubamo hano ku isi nubwo gusanga Imana. Buri gihe dukora imyitozo, uko tugenda dusenga, ibyo byose bitwerekeza ku rugendo tuzakora dusanga Imana. Ngiye rero imyitozo ya buri munsi, gusenga buri munsi, kumva ijambo ry'Imana buri munsi. Impamvu ijambo ry'Imana rya buri munsi ni iyihe? Hari indahiro abihaye Imana amwe na bumwe bakunze gukora, hari aho bagera bakavuga bati, nubwo wantoye ntari mbikwiye. Uko ni ukugaragaza ko uciye bugufi kugira ngo nyagasani abe ari gukoresha. Ariko nanone n'ugutari ubikwiye, nyagasani nyine agutora kugira ngo agire gute agukwize.
hanundu ujya hirya akavuga ati ari ku nkubu nyagasani wanciye iki kuba ni byo sora bingoreye rero nyagasani ntacya guciye ahagara gifuza ko nawe wakwicikiru bitewe n'ibyo wamukoreye cyangwa yego na byiza ariko ukabona ko atari byo byari gutuma nyagasana gutuma nawe rero ahurujya wicikiru koko nyagasani ntacya guca ufite iki se kugira ngo kiguce nyine ntacyo ntacyo turi kimbere ya nyagasani turabagara gubimbura mu maro twakoze icyo twapaka gukora nawe kureba hari umwanya urimo hari umwanya w'icyubahiro urimo position urimo plus uri ku mwanya w'ubuyobozi ese wabize impamvu nyagasani yagushyizemo ese nuko arushaga bari abandi ubutoni bari abandi mwahanganye bo ntibabugereho navuga ku buyobozi navuga ku mwanya w'icyubahiro uriho nuko abarushaga ubwenge nuko rero bikwiye aha uze kongera urebe koko niba wumva ari umwanya nyagasani yagushyizemo nta kindi bikesha ni impuhwe z'Imana n'Imana yabikoze kubw'iyo mpamvu rero hamwe n'amasomo kintu byacu duteguriye tujya kuzirikana ku ngingo ugira iti impamvu nyagasani yagutoye izo mpamvu zose ujya nuzikusanya aho uri umwanya ufite ubutumwa ufite uze kongera kureba impamvu ufite impamvu nyagasani yagutoye impamvu iraza kubikomeye ariko turaza kurangiza tubona ko ishingiye ku mpuhwe za nyagasani hato utazicinya icyara ukagira ngo n'ubuhangange ukagira ngo n'ubwiza ukagira ngo n'amafaranga ukagira ngo n'igitinyiro ufite ahago ni impuhwe z'Imana muri amasomo harimo abayobozi babiri bageze ku buyobozi turaza kureba impamvu bageze ku buyobozi uwo ni Paul ndetse na Petero aribo bafite izina inkingi za Kiliziya ese kuki babaye inkingi za Kiliziya amasomo araducira amarenga yuko barangije ubuzima bwabo hano ku isi kuki babaye inkingi za Kiliziya tuzirikane gato ku buzima bwabo uburyo kuntangiriro byatangiye Paul turabizi uburyo atoteje Kiliziya agahemukira Kiliziya bikomeye ariko tuze kwibukana none uko yarangije ubuzima bwe umwete yakoreshaga atoteza Kiliziya none aho ukoresha yamamaza Kristo yamamaza Kiliziya nyuma yuko ahindukiye nyuma yuko ahindutse none na Petero nawe tumuze akantu gatari keza uburyo yihakanye Yesu ariko dutangazwe n'uburyo Yesu aho sari wagize ibikomerezwa mu kwereka abantu ingoma y'ijuru ese Yesu yabitewe n'iki nta kindi n'impuhwe impamvu Yesu yagutoye ni iyi twumvise Paulo mu isomo rya mbere Paulo uri gucirwa urubanza uyu munsi turamwumva ari mu maboko mutware Festus ari kuvuga ku by'urubanza rwe ariko igikomeye cyane muri byose nicyo Paulo ari gupfa n'abayahudi abakuru b'umuryango bajye kumugamba bari gushaka kumwica barapfa umuntu bita Kristo Paulo akemeza ko yapfuye akazuka abandi bo bero ibyo ntibabareba ngiryo ipfundo ry'ubuzima bw'umukristo guhamya ko Yesu yapfuye akazuka ko tukiri kumwe nawe Yesu ari mu buzima bwacu ngicyo Paulo ari kuzira rero iri somo rya mbere ratwerekeza uburyo Paulo yanjije ubuzima bwe nkuko ejo twabizirikanaga cyagiye Imana imubonekera nijoro ikamubwira iti Paulo komera uko hambere umugabo i Yerusalemu abana kuzambira n'umugabo i Roma umunsi turamwumva rero agiye Roma ajye gucirwa urubanza unyira icyubahiro wamwoherejeho uzarangiza urubanza rwa Paulo n'umwami Kaisari uru rubanza rwa Paulo ntago ari Kaisari uzarurangiza ahubwo ruzarangizwa n'Imana wanyira icyubahiro uruta abandi bose n'Imana Imana y'intabera yamana itarenganya nizarangiza urubanza rwa Paulo ubundi Paulo urupfu rwe rugahesha ikuzo Yesu Kristo wahundi yakoreye ngiye impamvu nyamukuru ituma nyagasani yagutoye no kugira ngo uzamwitangire no kugira ngo uzamukorere kugeza ku ndunduro nuko yango nazo ajya kumusinyira ko zaburi iyi munsi bitwibutsa uhora ashinze mu ijuru ijabiro rye amen nyuma kumva mu isomo rya mbere amaherezo y'intumwa inkingi ya Kiliziya ya mbere Paulo reka twumve mu ivanjiri amaherezo y'indi nkingi ya Kiliziya ariyo Petero Petero na Paulo barakoranye batubwira ubyo bagabanye ubutumwa Petero asigaye Yerusalemu yigisha abayahudi naho Paulo ajya mu mahanga intumwa ya Kristo intumwa y'amahanga uhindura abapagani kubigisha bombi barakoranye umwe ni nk'aho yakoze iburyo undi bumoso umwe agakora imajyepfo amajyaruguru umwe burasirazo undi burengerazo bakaza guhuriza hamwe nk'inkingi za Kiliziya kubona abayoboke benshi abakurikira Kristo ivanjiri y'umunsi nayo iraduha incamarenga y'ubuzima bwa Petero
ubwo tuza kumva Yesu amuhamagara akamutora bikaza kurangira mutumye. Yesu rero agasoza anavuga urupfa azapfa ruzahesha Imana ikuzo. Ivanjiri Yesu ahamagara Petero irimo ingingo eshatu ziza kudufasha kumva uyu muhamagaro wa Petero ndetse nuko azarangiza ubuzima bwe. Election, pardon, émission. Ingingo ya mbere nuko Petero yahamagawe, sa vocation. Imana ikamuhamagara mu izina rye ati Simoni mwene Yohani urankunda. Ingingo ya kabiri irerekeza ku mbabazi. Imbabazi Yesu agirira Petero, Petero amwihakanye bikaza kurangira nyine Yesu amubabariye. La miséricorde divine, le pardon. Yamvuga igira iti gukunda bingana gutanga kandi gutanga bingana kubabarira. Aimer égale donner et donner égale pardonner. Ikimenyetso cy'uko Yesu akunda Petero azanamubabarira amuhimbabazi. Ibyo rero bigatwibutsa ko Yesu atabika inzika atagira umujinya ahubwo arababarira. Sampuwe za Yesu uwamugambaniye uwamuhemukiye uwamugiriye nabi uwamwihakanye aho Yesu arababarira yagize Imana agakubona. Ingingo ya kabiri cyangwa intera ya kabiri y'umuhamagaro wa Petero igatwibutsa uburyo yahawe imbabazi, imbabazi na Yesu. Noneho ku bwa nyuma uku guhamagarwa kwa nyuma birerekeza ku butumwa bwe, sa mission. Nk'uko rero ko Petero ahawe ubutumwa kuragira intama, ragira intama zanjye. Iyo Yesu akeza kuba umutegetsi hano ku isi wowe nanjye, Petero ntabwo ari kongera kugira n'icyo abona mu bwami bwa Yesu. Kubera iki? Yaramwihakanye. Ariko Yesu zambabazi ze zituma namushinga n'ikintu gikomeye cyane, ubutumwa bukomeye. Kuko Yesu aramutse yitaye ku byaha byacu ninde warokoka. Nk'uko Yesu adutora tutari tubikwiye aho agira ngo adukwize. Yesu rero tukazirikana ko ntacyaguciye kuba yaraguhaye ubutumwa ahubwo nawe ugomba kwica ikiru. Twongeye tuzirikane ya mirimo ine y'umukristu ugiye guhabwa penitensiyo: kwisuzuma, kwicuza, kwirega no guhabwa imbabazi. Ariko nyuma yo guhabwa imbabazi nawe wica ikiru nuko gataha wishimye. Amen. Uko kwica ikiru umubyeyi, Yesu yarambabariye narahemutse. Ariko se njyewe ubu koko nta buryo nareka ya mafuti yanjye ya makosa yanjye nanjye nkamwegera neza n'umutima wanjye wose? Kwica ikiru. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo abagabo babiri ngo bari bariganye, umwe yitwaga Ntibishoboka undi ngo yitwaga Biracika. Nuko Ntibishoboka akaba ari umuhanga mu ishuri, Biracika ngo niwe wabaga uwa nyuma mu ishuri. Ubwo Ntibishoboka agasobanura Biracika akamusobanura akongera akamusobanurira, baza kurangiza ngo amashuri yisumbuye, biza no kugera igihe noneho Ntibishoboka we akomeza na kaminuza. Nuko igihe kimwe kiza kugera ngo muri ako gace bashakagamo umuyobozi uzayobora uruganda rukomeye cyane ruzajya rumuhemba kabo k'amadolari. Kubera ko muri ako gace ari Biracikana Ntibishoboka bari barize gusa, biza kugera igihe abari bo batoramo abakandida babiri kugira ngo bazatoremo umwe uzayobora rwa ruganda. Ngo umunsi umwe rero igihe cy'amatora kigeze, ngaho nawe tekereza uwo bazatora ukurikije Biracika ari umuswa, Ntibishoboka akaba ari we wanongeje amashuri akaba ari uzi ubwenge kurusha Biracika. Nuko igihe cyo gutangaza uwatsindiwe umwanya w'ubuyobozi bw'uruganda kigeze, babicayeho ngaho bagiye kumva uwumva uwatsindiye wa mwanya ari Biracika. Nuko Ntibishoboka arivumbura ati ibi Ntibishoboka kuba naramurushaga mu ishuri Ntibishoboka ko ari we waba umuyobozi, kuba naramusobanuraga mu ishuri Ntibishoboka ko ari waba umuyobozi, kuba natarandushaga ubwenge mu ishuri Ntibishoboka ko ari umuyobozi, kuba namurusha n'amashuri Ntibishoboka ko ari umuyobozi. Nuko akomeza atabyumva Ntibishoboka, none hakubitaho n'utugeso twinshi Biracika ngo yari afite, Ntibishoboka ashusha kurakara no kubisha. Kuba ari umusinzi Ntibishoboka ko yabona uruganda, kuba ari umusambanyi Ntibishoboka ko yabona uruganda, kuba ari igisambo Ntibishoboka ko yabona uruganda. Njyewe rero aho kugira ngo anyobore, niba yimye njye nzimuka Ntibishoboka ko yanyobora. Muri ako kanya Ntibishoboka afata nzira arahunga. Ageze mu buhungiro nabwo ati Ntibishoboka asanze nyine Biracika n'ubundi ari ugikomeza kuyobora hafi aho ngaho, ati Ntibishoboka none Ntibishoboka. Yewe kugeza na n'ubu Ntibishoboka abonye ko no mu buhungiro Ntibishoboka kubamo kuko Biracika n'ubu niho hayobora. Ubu yagize gute? Ubu yongeye kugaruka ngo ahere urwaje kuko abonye ko Ntibishoboka, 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 ibintu Ntibishoboka.
byaje kurangira nyine ntibishoboka, bikomeje kuba ntibishoboka, na nubu aracyari ntibishoboka. Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Nguko ko nange akenshi dushobora kurangiriza muri ntibishoboka kubera kutamenya ko Yesu akora n'uko akoze. Impamvu Nyagasani yagutoye akagutuma ni iyihe? Hari igihe nawe nange tubona umuntu agiye nko mu butumwa cyangwa hawe umwanya uyu n'uyu muri sosiyete, nuko ugatangira uti ntibishoboka kubera ko mwiganye, uramupinga, uramusuzugura, ariko se wamenya hagati aho ko Nyagasani yamuhinduye. Gusa mu gihe yaba asigaye ikintu kimwe, uwo mwanya nawe niba gutorera, ntukavuge ntibishoboka, ahubwo reka Nyagasani agushoboze, hasigaye nawe uce ikiro. Mubyeyi, nurajya nko mu bihaye Imana ukabona nk'umukuru wabihaye Imana batorewe uwo mwanya, ukajya ubona umurusha n'ubutungane, ariko se guki ariwe batoye ngo w'umukuru? Aha, ntukavuge ngo ntibishoboka, kuko n'imbere y'ibyo byose abanyabyaha, abanyantege nke, Nyagasani arabatora kugira ngo abatake, ubundi abatume ku neza ye. Kuko Nyagasani adatora abashoboye, ahubwo abatoye arabashoboza. Nguko nawe utazajya gukubita agatoki kandi uti ntibishoboka, imbere y'Imana byose birashoboka. Uwo rero uzaherera muri ibyo ati uriya n'umusinzi ntagashobora kunyobora ngo ntibishoboka, uriya n'umusambanyi, uriya n'umubeshyi, uriya n'umucanshuro, uriya ni magendu, ati ntibishoboka. Ariko imbere y'Imana byose birashoboka. Yesu se uha abamwihakanye akabaha umwanya ukomeye w'ikira nka ba Petero, Yesu uha umwanya ukomeye ba Paulo, babandi bagambaniye kiliziya bakayogoza, akaba ari wagira umutware? No kubera iki? Aha, Yesu ntago abikoreye kugira ngo ukomeze utware abandi habi cyangwa ukomeze kwishongora ku bandi, ahubwo burya amaherezo yawe Yesu abagira ngo uzamubere umuhamya. Ngiyi impamvu ikomeye cyane nyamukuru ituma Nyagasani aguhereza umwanya runaka, ntawuhereza uriya, akaba ari wawuhereza. Ni ukugira ngo uwo mwanya huri umuhagarire gitwari uzanamupfire. Izi ntumwa birangira Pawulo ndetse na Petero bapfiriye Kristo. Nicyo Nyagasani yabashakagaho kumuhagararira aho ngaho, atari nk'ipoto, ahubwo ubutumwa, ubuhamya bw'ubuzima bwabo. Ntabwo Nyagasani adukunda ko turi beza, ahubwo tuba beza kubera ko Nyagasani adukunda. Nawe rero mu butumwa bwawe wongere urebe, Nyagasani aragutoye, aragutonesha, ako se nako kuri umutoni wa Nyagasani, wasanga urezaho urwiri, wasanga ukomeza kudamarara mu ntebe yifuteye ukicaramo ukanezerwa, ukaza kwibagirwa ko wowe Kristo yatoye, amutuma ahantu hagoye kugira ngo nyine amubere umuhamya. Kandi kuba umuhamya wa Kristo ni uguheka ku musaraba kugira ngo uzasange na Kristo ihirwe ry'ijuru. Niko n'ubwa mbere unyu umuntu mwiganye umurusha mu ishuri ari we ubaye umuyobozi, ari we uzamuwe mu ntera, naho wowe uri kurebera ibyo, ntukavuge ngo ntibishoboka, ntukabe umuhakanyi, ahubwo gerageza ugume mu mwanya wawe, uyoboke kuyoboka ingoma ya Kristo. Nawe uyu munsi uze kwisuzuma bitewe n'umwanya urimo, bitewe n'icyicaro wicayemo, wongere urebe amakosa menshi ukora, byaba ni Nyagasani byose ajye yirengagiza, byaba ibindi byose ukora rwihishwa, wenda bamwe bakabibona abandi ntibabibone. Uyu mwanya ni umwanya w'ikiro, kwica ikiro, kuba ndi muri uno mwanya ntuwo mwanya w'icyubahiro, ahubwo umwanya w'imbabazi, imbabazi z'Imana. Nyagasani yaraguhamagaye, kuko ahamagaye Petero aguha n'imbabazi, none yaguhaye n'ubutumwa, komeza umukorere, umubere umuhamya buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Padiri Masumbuko Ladislasi wa diyosezi ya Cyangugu.